migambi utekereza ko ari ndi migambi mfite nabanara mubuze se naramubuze se kubyo kuburyo cyunze tsinzira ukaza gufata umwana aya banzu menye ikintu kimwe umwana agomba kugera mu ntoki z'ababyeyi bose bombi kuburyo usa kumufata tsinziriye eh kuburyo uza kumufata none umwana ahubutse hanga wambwira ngo umwana uryamye mu ntebe wari kunga urabye ati akisira kankisige arumbwari na ngombwa kalinda yanansanga None se akose ntabwo twajyanye Tony ntabwo twajyanye koko naye ndatunguye reka naje kwiyegura icyo n'ukudatse kugera kumbona mana we mana yise n'ishuru ayayayaya biti ko ntazongera waje biti koko vimbere wa bwawe vimbere genda tumuka vimbere tokamba sekibi sekibi we Kijenda, tumuka mbimbe. Toka hapa, kijenda. Musa beti ya hui na mbimbe, zani kuhuma. Beti ya hui. Suna mkwe mwini nishwara koko. Kwa msensi wa nunga ukanga. Shisa chingi shinga za ya juru kusa chingi ni lao beti wa nje. Kwa jibu ya hula, mana we. Shaka. Jenga wewe toka hapa. Yo mbuge ngo tenda simushaka muri rugo. Jenga, uzaje pete uzagaruka ngozanya na pete. Aho seto ni nabo twajya. Jenga uzagaruka ngozanya na pete cyane. Shize. Kugira ngo byana bigambanye byo kapfa. Biti kwani naje kugukunda ko. Shambuye gutibugori. Amakuru. Amakuru ni meza. Eh, no kunangani. Mwana uraho. Yo. Ruko abaye. Uraho mama. Muraho muraho. Mukomeze. Ko nani? Narana no. Yo. Narwa. Gwinwe wicaye. Yo, umenda bona nacha mubaye. Urashaje ariko humura, humura imbaraga ziracyari. Ma. Nyine twahita mukombe yari kubanza ukene ibigori. Tuganire. Yes, we mana mbega hano. Isahara Amakuru yawe se Betty. Ko shani meza. Ariko mana uri icyuki. Ndi icyuki hehe se wakiri. Yesu we uri icyuki ndebere mwete yambaye. Pa yewe. Yesu we iki ni giki fite? Iki ni giki? Yewe yewe kintu we. Ubu se warawe fite? Ariko se Betty. Nta se ngo ukomera uko bushize wambwiraga ngo ngufite nguri mu kazi. Ntago urayi guri ngi. Wa paga telefone mfite. Ubu se umuntu ufite telefone nziza asa nkanjye. Oya, ya telefone se bihuriye he n'ukuri. Kanda ushana nanjye nyine. Urugo se bimeze bite? Urugo nyine ni nk'uko bireba, ndakubwiza ukuri Imana. Wa mwana we turi kumwe ndakubwira nyine rugo hago bigeze rumpira na gato. Irwagure kandi mbonwe warabaye icyuki, eh? Mana we. Ubu uri kubona nsa neza? Ahubwo duhungu twina, dada dushebeka. Duhungu twina hasi yakubaye. Turagira ngo uri umukobwa. Rekare kubuze umugore ukenyeye bitenge. Mana yanjye we, eh dore inkweto ariko. Dore twe tuba turi ku busiripa bwaboze. Oya sharu, none se kuri mu rugo. De mu rugo se sharu. Yambara ibyo abonye se ni myenda yo mu rugo. Sha nanjye nyine ndaho. Kuko nabikubwiye nyine sha umva nindu. Ntabwo urugo rwigeze rumpira pe. None se byagenze cyagiye nyine twaravuganye. Mwebwe mutarashaka mwitonde. Cyagiye twaravuganye. Urambira ngo zambira waje. Byagenze bite? Byagenze bite ariko sha. Babarira n'ukuri turi kumwe ndakubwira nibirebe mbese ndabivimuze none amatsiko mfite ibintu nagiye warugiye kumbwira ntabwo wabyumva ahubwo wembwira mbwira we mbwira
mbira sharu wakitonze koko ndi bukubwira nitonda ugira ngo se ubundi bwo ndi kugera hano subizi aho naraye sinabikubwira nakize rusizi nyine mbona ngeze mu mugini mbona abonye ko mbona burije siko nari navuye mu rugo n'ubundi bwije ubwo nahise mpanga njya kwa mama hahandi nyine ndagenda ndarayo banya nibwo nzindutse nza nyine niba wari bampaye na zino nkweto kubera ko izanjye ntahageze zanacitse byagenze ubundi kutari kumbwira afite amatsiko mana yesu nayagira kumva umuntu wo mu ntara umuntu w'i Kigali yashwanye n'umugabo twe tubizi mu ntara bagerekana mu rutoki ntago tubizi Kigali n'uzi Kigali ubundi umugabo akukubise wahoje ejo tuzajya guhinga sibyo uhinga mpinga nyine Uhinga Yesu we Dore ukuntu se ngo ajya guhinga dore umusatsi ngo ajya guhinga umusatsi si kiri wamakano kagofero kiri Ega nyagasani mbe ntago wabishobora sha dore ntoki nshakira isu ikizi Nanye nanganye se wowe umugabo ryari ejo ndati minkanyari yaraje uko udashaka utegereje iki usubibona mwana do none se ibyo nacyo bitwaye ahubwo gira vuba umugabo se niba namwe bikigari zibananiye twetwe mu cyaro turazishobora dute mwana wanjye koko gusimane samfashe pe mana ndakwinginze mfasha uyu mwana wanjye kure adasana murenzi kuko mana ibaza kize mu maso hasa nta murenzi nabisobanura ni koko agusubira ari wawe nanone dore inshuro ya kangahe ewana gusura pe Ntacyo mukwangeze gutafata akantu utanzagwa akantu ugira ibibazo ubutaha ntakibazo sawugu nakuzatamara amasa ngiye cyose inshuro ya kabiri njangaho hana akantu mpereza usanze ndimo nshaka kugenda nimo kugenda wambwira wishaka kujya kugira ingendo za buri munsi se pasi n'uko afite nje eh ugiye kujya kubwiriza niyo mpamvu rero kubwiriza eh hari ubutumwa warumfitiye cyangwa se niki ni umwanya ubyaza umusaruro eh reka nkubwire ugiye kubwiriza umukozi w'Imana hanyuma akantu kari kanzanye reka rero cya kirumbo cyacu ejo wundi tumanukane toni niwe ndimo ndavuga utagira ngo hari uwundi wenda tumanukane tuvuye ahantu mu isantere ewana tumanuka gake yatuganira tuze tugeze mu rugo ewana eka ntabwo bigize batwiba pe ahubwo uvuga ngo nkikingura urugi ha ibyo twabonye urabisa tugiye kujya kubona tubona ahantu hasi ubona ikiyoka se mu izina rya Yesu
Oya ntabwo ari inzoka. Zirukana ngiye. Ari inzoka se ari inzoka ukagira ngo ngiye sinayice. Nayifashe. None mwabonye kwatwa urupapuro urwandiko. Kisi kintu gitangaza ko ni urupapuro gese bisanzwe. Bose urwo urwandiko rubonye utazo waruhashyize. Urumva byabatari gitangaza ariko nyine twaramusomye turamubona. Uwo muntu yari Betty rero yarasize urwandiko. Yasize. Yasize urwandiko. Umve ko Betty atakiri mu rugo noneho. Ariko ibyo mbona nge ura ibyo mbona ni byinshi cyane. Ariko nta nubwo wiho ubwawe. Ndabasindwe n'amagambo urabizi gisi. Bakeneye ibintu bifatika. Ibintu bifite pleasure. Ko paste, reka nkubwire rero ko ni ibintu bimeze nguhe nguha makuru ndabona. Twaramanutse nge na Tony. Dusanga urwandiko munsi y'umuryango Betty yanditse Betty yandikiye Tony amubwira yuko atazongera kumubona n'umunsi n'umwe ko yigende ahantu kuri atazanapfa no kumenya ubu tuvugana Betty yavuye mu rugo yaragiye se ko mwarusomye yabwiye ko yagiye kandi nkubwira yuko yatubwiye yuko tutazanamenya naho yagiye ibyo byose nabashyize mu iretere yandi ntabyo yashyizemo yuko tutazamenya aho yagiye gusa kwanza yari anarwandikiye Tony nuko wenda amahirwe nagize nuko na profesi yuko twari turi kumwe nkarubona tugeze mu rugo twasanze yagiye nta nubwo yiriwe akinga yuko twasanze hegetseho gusa ntabwo byantungura ntabwo byantungura wari ubizi noneho yari yarabikubwiye igihe Tony yaragezemo simunanywaga amatabi y'amoko yose inzoga ntavuga mu bari none se reka nkubwira akantu gato ya Betty mwize shize nze kumbwira ikintu nze gusa ntabwo cyantangaje cyane bitewe n'ukuntu imaze n'isi ndi kubona Tony nakubwiye iki se Betty ka Betty yari ukuntu afashe telefone ya Tony abonamo ishuriki ya Tony ntabwo gusa ibyo bintu ndabikurura ndibaza nda gufata umuntu nk'uwo bakifotoranya kandi bambaye ubusa afite umugore ntabwo bundi baravuga ngo nkawumise cyenda arwanye kuriya nawe yararwanyije ntabwo atagize nta Betty rero ntabwo namutera ibuye ntabwo Betty yarihanganye ntabwo namuveba kuriya yarihanganye gusa ku rundi ruhande nyine birababashe ariko Betty yarihanganye past yarihanganye pe kwihangana kwa muntu kugira kugarukira kugira ibyo byose Tony buriya fatira nange nararibuye gusa kubera Imana kwageze naho duhamagara sekibi sekibi we waramemukiye narimba yonuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime ije guhindura byinshi muri sinema nyarwanda nyumva series inzu Chris na mama we babamo ni Brenda ibakodeshereza. Brenda akunda Chris ariko Chris ntabwo agikunda Brenda kuko Brenda ni umukobwa udashobotse ni kirara kubera iki noneho ibintu tubibyazemo inozo rukundo cyangwa urukundo kare kose ntabwo wigeze ubyanga urabyemerera rebu zubima kwari turimo tubuvuyemo tugeza rebu ku hano hameze wowe wigendera ku bintu nakubwiye yuko Brenda ntabona abana nabo bitewe nuko icyambere cyo ntabwo mbyemeze ku rundi ruhande Mutoni ntashaka Karori urabizi ntabwo Karori ngiye nigeze nkundana nawe habe n'urukundo rumwe rwa kivandimwe basenda mvuge ngo twigeze tune yese siko ntwashakanye nk'urakunda mama regiyo mico ni yakera ntabwo ubu ngubu kigezweho oya wagomba kuyakana mbere y'igihe urabona abantu batuye amayoga bagize gute baje kubaza igihe cyo gukanya none ubona nzi ko ari ya byanga bya kera byo gusurana bisanzwe nako bigeze aho bikomeye utangira kubivamo kandi ntabwo byashoboka mama ntabwo byakunda birahererera he kurikirana filime iri guca kuri the same blood tv nk'ibisanzwe nyarukire yo bwa mbere kuyireba kuko kanya tuvugana episode ya mbere yasohotse nyumva series ahubwo basi muri aka massage hano se babigenza batese bigenze neza bamagerageza basi bumva bitu babigenza gute kandi kubera stresses ihangana ariko se ko mbona nawe watawe umutwe nawe akaba yawutawe ubumbira